Ndabaramukije mbifuriza noheri nziza mu mwaka mushya muhire wa mibare makumyabiri. Reka rero mbabwire ko hari ijambo ngira ngo dusangire muri uyu mwanya, kandi mbabwira ko nk'itorero Solo Healing Revival Church twifatanyije namwe mwese kwishimira noheri, kandi tubifurije noheri nziza mu mwaka mushya muhire. Turasoma ijambo rito Yohana ubutumwa bwiza ibice bitatu umurongo wa cumi na gatandatu. Ijambo riravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Iri jambo rero rigaragaje ikintu gikomeye cyane, kuko Imana buryo Imana yaduhayemo noheri bwa mbere. Noheri hari abumva kumva ni ugusinda, abandi bakumva bagiye gusamba cyangwa se babonye umwanya wo kujya kwishimisha mu bibi. Ariko umwanya nk'uyu hari ibintu bibiri tugomba kwibuka kuzirikana kuri noheri. Icya mbere tugomba kuzirikana ni urukundo rw'Imana. Imana yakunze cyane abari mu isi. Mu gihe nk'iki ni igihe cyo kuzirikana ko Imana yadukunze ikaduha Yesu. Wowe ushobora kudatanga Yesu, ariko mu gihe nk'iki cya noheri ugomba kugira umuntu wifuriza, cyane cyane abakene, imfubyi, abana bo mu muhanda n'abandi, ukabereka urukundo ukabaha noheri mu bushobozi ufite ubwo ari bwo bwose. Ni byiza rero ko twifurizanya noheri tugakunda nk'uko Imana yakunze igatanga umwana wayo. Yesu yabivuzeho ko umukiza yatuvukiye. Uyu munsi rero twibukaho umunsi nanone ni umunsi wo kwishimira ko twabonye umukiza, twabonye umucunguzi. Isaka yari agiye gupfa nk'uko ijambo ritubwira mu itangiriro makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi na kabiri, ubwo Aburahamu yari agiye gutanga Isaka ngo mu ijuru hava marayika aramubwira ngo wikora kuri uwo mwana, dore umwana w'intama nguriye. Uwo nguwo ni Yesu watuziye. Uyu munsi ni uwo kwishimira ko twabonyeho umucunguzi, twabonyeho imbaraga. Imana ibahe umugisha rero, mugire noheri nziza, kandi mwibuka cya giterane tugira kuri mirongo itatu. Mirongo itatu ni imwe by'umwihariko ntibisanzwe, turaza gutangira y'amasengesho yacu cyangwa se icyo gitaramo cyacu cyo kuramya no guhimbaza n'ubuhanuzi butwinjiza mu mwaka mushya. Kuri veye tuzatangira saa mbiri dusoze mu gitondo, tuzakesha ni amakesha. Imana y'amahoro ikomeze kubaho umugisha. N'ejo bundi dusoza umwaka rwose, tumire inshuti, abavandimwe, tubane dusozanye umwaka hamwe dusenga. Uburyo umwaka ubera mwiza bitewe n'aho wawusoreje. Dusoreze umwaka imbere y'Imana turi kumwe, kandi ari byinshi Imana izakora. Shalom.